chuma kana kama te chuma mugongo rutrigo nakana gato konga ni rwanyikazi rwanyikazi numuhiji w'ishamba konda kulira rukikana ni umunyamahanga hasi umunyamahanga hasanyije bana icuma zishingusamo kataguru umunyamahanga kana kaguye hasi gasaza ke saza kanze nkwereke kanze nkwereke arayamena arayamena ngegera hari abatubwiye ngo pose ntabwo muzikunda katuzigabanye tugende musururu moja filime nizanye usi zacu wena pose araza abaduce twibanze wabwa yirwanyo ni nininje yo mu ishyamba nininje yo mu hiki gabo cyarakakubise shawo tugiye gikora akazi kose hazemo na gahunda yo kurambika agiye kurambika biri improvise agiye kurambika biri improvise araje kuri tekinike za munyakazi za munyakazi tekinike za gakunzi kubwa icyuma menye impyiko kati ngoto kubwa ni umugome yamupfumuye mu mpyiko kati josi yakase ingoto nta mikino kandi kwica abantu bazungu bakugendaho shaho Çünkü ben Kuberako imam bu neyi? Çünkü ben seni seviyorum. Kuberango konda. Ari nyuma na nyuma ariko turi mwabantu mwe abwese bitaka mukonda. Nyuma na nyuma igiye bamaranye kirekire. Usa ari bwa nyuma na nyuma amubwiye ka mukunda mwabantu mwe. Yo. Ya ngo bimeze bite bantu banje bantu ngunda bantu muhirire mu bijye bitandukanye ya uyu munsi nkaba nani kubga the secret imamu mutemona muryo bwuzuye ejo mukayibona cyangwa ejo munire muhibone impamvu ni iyi uyu munsi nkaba nani kubyo nsobanura impamvu eh ibibazo ni byinshi turahamagarwa n'abantu benshi bajye batandukanye ese Sankara byagenze bite kuki utaduha filime yizo haryoshye ariko nago filime rwose wabona rwose dufashe kabisa ya iyi filime kubisha kuba twashobora kuri YouTube tubasha kuba twahabwa uburenganzira ya filime murabizi YouTube ni urubuga rukurikirana ibikorerwaho ndetse n'ibijyaho ese uri nyirabyo ese uri nyiri ibintu ya nkuko mubizi filime irakinwa twe tukayishoramo ijwi gusa rero ntabwo byahindura kuko filime ba nyirayo nabo baba bakeneye kuba bayikuramo inyungu ikomeye cyane rero niyo mpamvu tubaje kubyo twabaza ba nyirayo tukabwira tuti ese byashoboka ko filime twayikora tukayisubiza kuri YouTube ya byabaye ngombwa ko babyemera bamaje kubyemera hari ibyo twasabwe ikiguzi tumaje kugisabwa rero nicyo dutanga kugira filime kubajyaho rero mu gihe filime ibitaraboneka iba iri kugerageza kuba yahabwa uburenganzira bwo kuba yajya kuri YouTube ariko mbere yuko ijyaho hari ibasha kuba byatangwa ya rero tukaba twasanze ko turi gushora amafaranga menshi cyane kurusha ayo twinjiza rero niba bishoboka aho iryo no hino bitewe n'ubushobozi bwawe wakohereza amafaranga ukadufasha kugira ngo filime tuyikurikirane ukareba igikorwa nawe nawe ugashimishwa no kureba filime washoyemo amafaranga yawe filime ureba nawe ukumvurisha ikavuga ati nanjye filime nagize mu ruhare iyi filime kugira ngo ijye kuri YouTube nabigize mu ruhare ndabakunda cyane aho mpera hirya no hino iyo niyo mpamvu rwose ituma filime mutayibona umunsi ku wundi biba bigoye cyane kugira ngo duhabwe uburenganzira bw'uko yasubira kuri YouTube iya bishobotse aho hirya no hino byashoboka kuba wakohereza amafaranga kuri nomero 0780 9 0 9 0 9 8 9 4 9 0 9 8 9 ya tubikore nk'abikorera kandi dufatanyiriza hamwe kugira ngo rwose tubashe kuba twakwishima kandi dushimishwe n'ibyo natwe twageze mu ruhare kugira ngo uko twageraho ntitugakunde iby'ubuntu kandi dukunde guhuriza hamwe muri benshi cyane uyu munsi dufite abasabusikuribe bagera mu 1636 ni abantu benshi cyane turabakunda cyane cawu cawu papa bwenge ndabakunda cyane ndabazirikana kandi mbifurije umwaka mushya muhire ndabakunda cyane cawu cawu iyo niyo mpamvu bikaba ngombwa rero
hari igihe kizagera musange twivumbuye natwe eh ariko turabakunda cyane ibyaba byose turahari ibyaba byose birahari kwakura nuko dushoboye kose ariko mugakomeza kwishima natwe tukishimana umwaka mujanja muhire rwose n'abakunda cyane ciao ciao.